Perezida, ibyo tubona nawe urabibona. Urabibona. Wafashe icyemezo. Eh. Nibishaka byanga, ariko wakoze impinduka. Match ya Hilal, Karenzi agize neza. Utakaje atatu kuri Al Hilal, wari kuyitsinda. Biriya bitatu bya Mukura byari ibya Rayon. Iyo baba barikaho babanjiyemo bakayataka, iriya kipe bari kuyitsinda. Biriya bitatu Mukura yatsinze Al Hilal, ni Rayon kubanza kubitsinda mu izamu. Uranganyije, abantu babibona ko ari Bangara. I Musanze tuwamushyira muri defense kuko Bayisenge ataje. Doro sinzi ujya ngo doro ugeze i Rubavu. Doro. Godoro. Doro. N'akandi kazi ka boro. Aho gafite nyirako, abandi barakigana bakigana nabi, ariko nyirako akavuga neza. Ukoze draw eshatu, unganyije inshuro eshatu. We perezida ntabwo ubona ikibazo. Abo Rayon turavuga ko iyobowe neza, nibyo rwose, mu mutuzo rwa sere ntigihari, ariko nta bikombe, attention, nta bikombe, nta gishya ufite. Niyo mpamvu abafana barakaye, bahita bavuga ati Jean Fidele udafite igikombe, murenze ibyo wakora byose, niba utabibona ko wagiye mu mutuku, amanota 6 utakaje. Iyi kipe ya Budara iri kubabaza aba Rayon kubera Amanota kudafata 6 ya ibyemezo. shampiyona. Toza ariyoboye, ntawe ugira icyo amukora. Lorenzo, aya manota 6 arya abafana kugera mu magufwa. 6 riyitakaje. Ibintu Romami Marcel arwanira kuri bench, ukayibona ko ari kurwana n'umutoza. Rikari yagize neza. Nyamuneka afashe amashusho. dusimbuze, ni ibibazo. Aratwereka uko biba bimeze, umuriro uba waka. Muri Aba Romami Kazungu, Romami ni umu Rayon. Romami byarangiye. Ababaye nk'umu Rayon. Warayikiniye. Umutoza w'umu Rayon. Yamunaniye. Bruno ari gushaka gusimbuza, yagiye kwiremantera hirya, ajya guhagarara n'abakinnyi, kuko yajyaga kuvugana n'abakinnyi, yahendeye inzu umutoza. Abakinnyi se baracyamushaka? Ntibamushaka. Nyine Romami yajyaga kureba abakinnyi. Ngo niba Murenzi warasinyishije umutoza amezi 6 atari mu buryo mwatandukana, nacyo ubwacyo cyaba Buriya arikaho ukuntu bari gutukana. cyaba ari ikibazo. Ubu ntugiye kwinjira mu Ni kibuga. Rikaho ugiye kwinjira mu Mu kibuga. mezi 6 yasinye, ubanza hasigaye 3. Yenda beje umukinnyi. Niyo yaba 4. Oya, izo simba ikibazo cyo Ikibazo se ni icyo? cy'amafaranga cyo ntacyo, amezi 3 ntabwo. Murenzi. Bayamuhemba adakora. Abareba batatse, nanjye banyandikiye benshi, turashaka kumva Bruno Ferry atakina umutoza wa Rayon Sport. Nahagarikwe. Ariko Murenzi niwibeshya kujya mu gikombe cy'amahoro na Bruno Ferry, si rwose ndabona utashye. Dore mu Bruno Ferry directeur ari wa siporo. bugucyure, kuko Rayon Sport ikibazo aho kigeze, Rikari na Lorenzo Ninde? na Isa na Karenzi. Eric. Hari ikintu mwibeshya: Rayon Sport niyo wayipanga neza igororotse kuri Bruno Ferry, ni hahandi wavamo. Ni Rayon Sport n'iyi mikino tuvuga ngo Rayon Sport yatsinze ikurikiranye, ni abakinnyi birwanaho. Ewa hano umutoza abakinnyi abageza aha, ngo bavuye kuri match bigira, niba baragiye mbere ya match, niba nyuma ya match, ngo bigira muri night club baribyinira. None? Ibintu biri muri Rayon rwose, niba nta buyobozi dufite, uko byose nyabishyira ku buyobozi, sinakubeshya rwose. Ariko niwo mutwe Njye niwo ntabwo ugomba gufata ntabwo Abudara ari icyemezo. mukuru wanjye ngo ndaberereka cyangwa Gakwaye. Nanayibwiye Gakwaye ejo turi kumwe, reka warayibonye. Naramubwiye ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport mufite ikibazo, abafana bazi ikibazo gihari, murakizi, umbwira ko mukizi, ariko just murahagaze ngo nta mafaranga dufite, ngo nta mafaranga dufite. Mushyire ku ruhande, n'ubundi uramuhemba. Ujye umuhemba adakora. Ujye umuhemba. Kuko asigaje amezi Ariko 3. wagira umutoza nibura ubyumva kimwe n'aba Rayon Babanje kumbwira ko- bafite intego imwe. Babanje kumbwira ko Gakwaye burya mushyigikiye nk'umuntu ushinzwe tekinike. Si wamuzanye? Hari wamuzanye. Si wamuzanye se? Buriya ngo bitandukanye na niba ari nacyo kiyobya Murenzi Abudara, ko burya mu Rwanda hari ikintu gisa nk'agakangisho. Sinzi. Aha, tumwirukanye amafaranga yavahe aha? Ngo nitumwirukana turabona Nyamara uko angahe. Noneho Murenzi agakomeza bakamuragira batyo, ariko ntame Murenzi ari mu mutuku. Amafaranga y'amezi 3. Danger. Niyo mpamvu navuze ngo ntabwo Niba ushaka imyaka 2 baramuhagaritse. Niba ushaka igikombe cy'amahoro, Masudi yaragitwara umusigire 2016, nta kidasanzwe yakoze. Na Rotifi w'imyaka 2 wa mugani yarahagaritswe. None se- Hansi w'amezi 2. Niba Kazungu Ben Musa atwaye igikombe ari umusigire, uyu muhungu uba muri APR witwa Ndori. Ndori yagitwara ari umusigire, ibyo si bishya. Mashami. Ndavuga muri Rayon. Ndavuga hose njye. Amashami yatwaye 2 ari umusigire. Ndavuga hose. 2014 yatwaye shampiyona n'icyamahoro, nibwo APR iheruka ibikombe bibiri. Masudi Juma ari umusigire muri Rayon 2016. Eva Jacques Minayita amaze kugenda, yatwaye icyamahoro, atsinze APR 1-0 finale. Romami yagitwara niba Murenzi ashaka icya, ariko niba yibeshya, ni ibyo abafana bavuga, nanjye ndabishimangira, nibeshya match ya mbere y'igikombe cy'amahoro ya Polisi ku wa kane igatozwa na Bruno, niyo yamwirukana ntatoze retour, Rayon izavamo. Birashoboka kuvamo rwose. Bayihe Romami. Ngayibaze niba mu Romami gikombe ni ukwiye cy'amahoro. guhangana na Polisi Ewe, match iva mu ebyiri, gikombe cy'amahoro na shampiyona kuko itazayitwara. Romami Mwaka azapanga utaha. 11. Romami nta marangamutima, ntacyo, azapanga 11 Uriya ihatana na abana barababaye, abakinnyi ntibishimye, barakubwira ngo Bangari yari mu kibuga ari kumwe. Urabona ko Emery nawe ntazi kwiruka, ejo mwarabibonye afite ikibazo cyo kwiruka. Polisi. Hari n'amakosa akora atari. Urabibona, Emery si umudefanseri uvuga ngo arahagarika ibitero byose, baramusiga. Ukareba Ejo Bangara, uretse Kazuba, Bangara ya nijoro. udashobora kugenda. Uzi ikibazo kiba gihari? Nijoro Umva, ikibazo kiba gihari muri médiane ya Rayon. Ejo yanyeretse ko nta cyane. Bangara, ni ukuvuga ngo ikibazo kiba kirimo nabonaga nta kosa akora cyane. Undi. Ariko mujye mwumva. Igitego cya Mujye mbere mwumva cyaturutse mujye mwumva icyo umuntu ari kuvuga, igitekerezo. Yannick Bangara ari mu kibuga, mva ikintu cyabaza bariya bahungu, ukabona anatambwa ameze nabi. Bangara ari mu kibuga, iyo Rayon itakaje bari igomba kujya kuyishaka. Bangara kuko ahunga akajya kwisha ku Ntibamureba, ruhande. ntibamureba. Tambuwe niwe uza kwiruka kuri ballon, urumva? Tambo ahita aza gatandatu. Agahita aza gatandatu. Ejo yitse ikibuga cyose. Yamara Umwanya kuyambura, wo gutakaza. Bangara agahita yifata akanayitanga, nawe agatakaza umwanya we, kandi Tambwa aba akeneye kuba hafi y'abataka agashota mu izamu. Bituma rero bakina batishimye, bose bakina bari gukorera Bangara kuko atanga icyuho hagati mu kibuga. Ufite umudefanseri nka Emery udakomeye, utari physical, udashobora kwiruka, ufite na Bangara kuri gatandatu. Mbwira iyo kipe impamvu itatsindwa ibitego. Ibyo umutoza arabibona, abafana barabibona bakiramanta, abayobozi barabizi. Ni gute nta cyemezo gifatwa nyuma y'amezi 2 niba mutari kubetinga saison mutayitanze burundu? Niba mutayitanze burundu, ngaho rero mukomeze aho muyitange saison. Babahaye amezi 6, muratumiza bare ejo bundi baraza kubota, muraza kwibona, muraza kwibona. Babongeje 3 ejo bundi, tubwiye muri press conference. Mukomeze mureberere ibibazo bihari nk'aho nta bihari, baraza kubabona. Aba Rayon ndabazi, ndabizeye. Abakinnyi ngo batangiye kwigumura, bari kujya kwinywera, avuga ati n'ubundi turukorera umuntu. Ubwo Polisi yagiye rero nayo. Ejo abakinnyi, abayobozi, aba Rayon babazaga, ejo aba Rayon babazaga ngo ese hari nk'amafoto y'ubwambure ya Bruno Ferry, Yannick Bangara abitse, ku buryo Bruno Ferry afite ubwoba ko natamukinisha azashyira hanze? Niko bari bibazaga ejo bari muri tribune. Umusazi. Cyane, arabyibazaga ngo ni iki kintu kibanga Bangara abikiye Bruno Ferry atinya ko yashyira hanze mu gihe atamubanza mu kibuga? Azamuhitana. Umuntu yaguze ari umudefanseri Azamuhitana. udafite ikipe, washize kumva kuri umuhengeke kuri gatandatu, kandi rero yaraguze gatandatu, usanga undi gatandatu wari uhari neno gatandatu wawe ni Yannick Bangara. Ari ahantu nashyize akabazo ku buyobozi bwa Rayon Sport. Uwo mutoza yakubwiye ko azanye umudefanseri ukomeye, biranze. Mwicaze. Waguze Rikawu aguhenze bitunguranye kubera ko Sefu byanze. Uremera gute kugira ngo yicaze Rikawu? Uwo waguze kugira ngo aze gukina aricaye. Ah. Urabona umutoza ngo niwe wabivuze, ngo ntabwo twahindura umutoza, ibyo umutoza yavuze. Etincelles 1, Rayon Sport 1. Nyakubahwa Budara, nimudahindura umutoza, abareba bazahindura ubuyobozi, biri mu burenganzira bwabo. Nta kintu Constitutional. wasobanurira aba Rayon udatwara ibikombe. Munaniwe guhindura umutoza, munaniwe guhindura, gufata ibyemezo muri ekipe, abareba bafite uburenganzira bwo guhindura ubuyobozi, kuko Ahubwo se biragaragara ko muri kubahombera. iyo CAF Champions League Confederation bakinaga bazayikina bate? Icy'amahoro nibaramuka bavuyemo gutya? Ni naho bigoraniraga kuvuga ngo urabona ngo Tade ngo byari byamunaniye. Ngo tuzasohoka. Basigaye ku rugo. Tuzasohoka. Basigaye ku rugo babwira icyo Tade yari abareba. yasohotse, ntabwo wabwira aba Rayon ngo wowe ukomeye kurusha Tadeyo. Tadeyo gute se yarasohotse wowe ikipe rw'imisheko? Niyo mpamvu navuga ngo Murenzi Reka ejo Polisi reka kuwa kane Polisi gutere. Ahubwo uyu niwe Murenzi APR ikusiga amanota angahe? 5? Niwo umupira ubera hatari. Murenzi bashobora Uzasohoke mu turebe. gihe gito kwibagirana iryo zina muri Rayon. Kubera kudafata ibyemezo. Itimu nka Rayon Sport ifite Njye natunguwe pressure. no kubona nyuma y'ibintu byose abari bamaze iminsi babona Bangara ari muri 11 kuri match yo hanze ya pressure i Rubavu. Bangara baziritse ivi. Ubuyobozi butuje bwabyemeye. Ivi rirahomye. Aho ni Ivi rya Bangara aho rikomeye. niho Herisi azira mukataba wenda ufite ubanzamo Bangara kuwa mbere nkusezerere, ni urugero Engineer Hersi. Abareba baragowe kweli. Ntibibaho ko aba bakinnyi ari abakinnyi dutunze nk'abasimbura, abitwa ba Shuwa Boy. Nabonye umuntu abaza ati baracyaba muri Yanga? Barahari, yego, bafasha abandi imyitozo. Abitwa ba Ariko Faridi ntibabanzamo. Reka, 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 ba Faridi Musa, Yanga ibahembera ko bafasha abandi imyitozo, muri 20 ntiwababona. Ntabwo rero watungurana ngo ugiye kubanzamo Faridi Musa gute? Bangara agiyeho nk'umutoza ndabona mukeneye, nibyo. None ikipe ni inganya na Etincelles, hazakurikiraho iki? Niyo mpamvu. Njye ndabona ko Bruno Ferry match ya nyuma muri Rayon, niyo mpamvu mvuze ngo Murenzi icyo usabwa, sinzi icyo uri bukoreshe. Bruno Ferry match ya nyuma muri Rayon ni iya Etincelle. Icyo cyemezo ntacyo yemerewe gufata kuko yakaba yaragifashe. Ariko niwibeshya Aratoza Bruno n'iza Ferry polisi, aratoza n'iza niwibeshya polisi. Bruno Ferry akazatoza match ya Polisi, ngo urabona ngo yemeje ko Bangara atazabanzamo, niyo atabanzamo Bruno Ferry ku mayeri ni zero. Icyo ni tugisobanure neza, abantu batumva nabi bakavuga ngo ikibazo ngo nuko ari Bangara, ngo noneho Niyo ngo Bangara yavamo, Bruno ngo Ferry nazongera ucyari. kubanzamo, ngo ni reka uzajya ubanzamo. Oya, ntabwo Bruno Ferry afite ubushobozi bwaha igikombe Rayon Sport, niyo mpamvu Oya, Murenzi kubanzamo Bangara ni rimwe mu makosa ye, ariko hari n'andi yo kutamenya umupira, kutamenya gusimbuza, kutamenya animation ya kuba match. idakina neza, abakinnyi nta morali Bekeni bafite. arashyiramo rutayizamu wa kabiri, wowe urimo urakora ibintu utamenya ibyo ari byo. N'amayeri mu kibuga yashe. Ganijuru, ah God, Ganijuru yateye ballon, yateye kufra. Yavuyemo igitego. Yavuyemo igitego kubera ko Foronganye yiposiyonnye neza, atera umutwe. Hari n'abakeka ko ari muri hors-jeu, atsinda umutwe. Ikikwereka ko ekipa itari sérieux, Ganijuru arakwibwira ko ntabwo asanzwe mu free kick taker, nuko arabonye iteretse ahantu heza, just ashobora kuyohereza. Ariwe mugosho. Babona indi kufra nziza, noneho barayimuha ubwo. Donc aho kuya Emery Emery cyangwa Tayici. Babonye indi kufra. Tayici yamukuyemo. Kuvuga ngo uzi icyari kibaye? Ubwo ni Emery wari kuyitera. Ubwo kubera ko atanze umupira, ukavamo Foronganye igitego cyane. akawutera n'umutwe. Ubwo ni we Yahise aba we, yahise aba free kick taker muri uwo mukino. Habonetse indi kufra nziza, bayihaga nijoro zano, yayiteye mu musozi wa Rubavu. Mo Rubavu. Iyo ballon itaragarutse mu kibuga. Mureke dusoze. Urumva ekipe imeze nk'itozwa n'abafana. Ay, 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 ay. Ateye kufura Bahawura, Foronganye arinaganitse, ateyemo umutwe. Habonetse indi kufura nziza ngo bwoga nijoro ngo niwe utera kufura. Abareyo bakeneye ikintu Tayari. kimwe na Isa. Ryari yateye? Bakeneye kubona statement kuri social media za Rayon yakozwe na Wasiri zitangaza ko umutoza ahagaritswe by'agateganyo.